Twongere rero tubahe ikaze mwese mukunda gutega amatwi ndetse no gukurikira ibyo tubategurira. Neza One TV akaba ari channel yanyu kandi nziza ibategurira amakuru y'abasitari agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse agezweho. Rero tutabatindiye, kuri uyu munsi rero twongeye twabazaniye imwe mu nkuru twabateguriye mu minsi ishize. Uwo mukobwa wegukanye ikamba rya Miss Cancer Africa 2019 witwa Yvette Mukamwiza, akaba ari we rero wegukanye akayabo k'amafaranga 5000 by'amadolari y'Amerika. Uyu akaba ari nta wundi, ari Mukamwiza Yvette, akaba ari we wabaye Miss wa Africa Cancer 2019. Mukamwiza Yvette wo mu Rwanda yegukanye akayabo k'amafaranga 5000, atsinze abakobwa 29 bahatanaga nawe mu irushanwa rya Miss Cancer Africa 2019 mu cyiciro cy'abakobwa bo mu biyaga bigari. Rero kuri uyu wa tariki 10 mu kwezi kwa 12 mu mwaka wa 2019 nibwo abakobwa 29 bahataniraga ikamba rya Miss Cancer Africa batangiye gukora iyi tour, ndetse baza no kuba barayikoreye kuri hoteli iherereye ku nkengero z'ikiyaga cya Muhazi. Mu mwiherero, abakobwa 15 nibo batoranyijwe bagaragaza imishinga yabo imbere y'akanama nkemurampaka ka Miss Cancer Africa 2019, katoyemo ufite umushinga urusha abandi. Isaa 2 rero zikabakaba isaa 3, bose bagiye mu mwiherero, bahamagawe biyerekana. Abari hahise hahamagarwamo 15 bageze mu cyiciro cya nyuma, biyerekana abari bateraniye muri iki gikorwa. Aba bakobwa rero bageze mu cyiciro cya nyuma barimo Igihozo Mireye, Musabe Shanita, Mukamwiza Yvette, Umutoni Ange, Umuhumuriza Yvonne ndetse n'abandi bagiye batandukanye bari barimo Uwimana, ndetse abo ni abava mu Rwanda. Hari harimo rero n'abagiye bava mu bihugu byo hanze, bavuye muri Kenya, abandi bavuye mu Burundi, abandi nabo bagiye bava Uganda. Nyuma rero yo guhamagara aba bakobwa, bahise bagenda batoranyamo rero abahize abandi. Naho haje gutaramirwamo n'abandi bahanzi bagiye batandukanye ba Bruce Melody ndetse n'abandi bahanzi bakizamuka bataramiye aba bahanzi, ndetse baje no gutanga igihembo cy'amafaranga 5000 by'amadolari. Hari harimo n'abajaji bagiye batandukanye nka Tom Close wari urimo hano, dore ko abajaji bari bicaye imbere ari abajaji barenga, abajaji bari bageze ku munani, aribo rero batangaga ibi bihembo. Izi rero mubona, izi ni cash, ni sheke bahabwaga, bagiye bazihabwa ku nzego zigiye zitandukanye. Ubwo n'umuhanzi w'icyamamare rero Bruce Melody yataramiraga abari bitabiriye uyu muhango, ndetse abantu bakaba babashije no kwishimira n'uburyo yacuranzemo indirimbo ze. Aba rero bose mugenda mureba ni bamwe mu bagiye bitabira iki gikorwa cyo gutanga ikamba kuri Miss Cancer Africa 2019. Nanjye rero nongere mbashimire mwese twabanye mu gukurikira amakuru twari tumaze iminsi tubategurira ya Miss Cancer Africa. Rero nanjye mbashimire, ciao ciao, mukomeze munogerwe n'ibiganiro Neza One TV ikomeje kubategurira. Ciao ciao.